Nshuti bakundwa, turongera gushima Imana yacu kubw'uyu mwanya iduhaye wo kugira ngo turebe hamwe ijambo ryayo mu buryo kugira ngo dusubukure ikigwa twari twahagarikiyeho kirekeranye n'iki by'agahembe gatoya ubuyobe. Igice rero twarangirijeho bushize twari twabonye yuko Satani yakoresheje uburyo bushoboka bwose agakora uko ashoboye kugira ngo abuze abantu gukomeza guhagarara mu byera byayo by'Imana. Bakaba harabaye ibintu by'igihe cy'ubuyobe nyine bukomeye, bituma bari bayoboye ubwo buyobe. Twavuga ubupapa bwo twabonye ko bwageze ku rugero rw'aho bwumva ko ari bwo koko bukomeye bufite imbaraga zose. Ubwo rero tugiye gusubukura, ariko mbere ko dutangira mureke dufata aka kanya tubanze dushimira Imana yacu kubw'uburinzi bukomeye bubana natwe igihe cyose, n'uburyo dutabaze nabwo abamarayika b'ijuru baze batube hafi, badufashe, batuyobore kugira ngo mu byigwa tube koko intekerezo ziri hamwe, abamarayika bari bo baziyoboye. Ubwo rero ndabaranditse reka aho turi mu mpande zitandukanye dusenge twike imbere y'Imana yacu. Data twese, wowe utuye ahirengeho mu ijoro, turagushima Mana yacu kubw'urukundo n'impuhwe nyinshi utugirira. Tugushimiye aka kanya uduha ko kugira ngo twongere tugaruke imbere y'ubwiza bwawe, tuganire kubw'iri jambo tugenera ryo kubisobanukirwa n'ibihe bya nyuma turimo, kugira ngo dusobanukirwe n'iki gihe cy'ubuyobe, uyu mwijima urushaho kubudika, ukaba ushobora kubuza benshi gusobanukirwa n'inzira y'agakiza. Turagusaba kugira ngo Data, wowe uzi amakene yacu, uzi ko buri wese ameze mu mpande aho turi hirya hino, uhe ababene Data abo bose batatana mu mpande z'isi bari hirya hino, ubahe Data gusobanukirwa n'ubushake bwawe, ari wowe ubiyorera. Ndagusaba nk'umwana w'umuntu, ibindi mwami babona byatugira umumaro kandi byarushaho gutuma turushaho gutera intambwe tukuza tukwegera Data, twongera mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero ndagira ngo tudatinze twihutire kureba ibicigwa igice cya kabiri, turebe iby'ubuyobe Satani yakomeje guteza n'ukuntu abana b'Imana bagomba kubyifatamo kugira ngo batagwa mu mitego, bagumye gutegwa, batagumye kugenda mu kuba muri igihe cy'umwijima. Ubushize gatoya ubushize aho twari twagereje, twari twabonye ukuntu habayeho ukuntu Imana yagumye kuyobora itorero ryayo mu bihe byatambutse byose, ariko n'igihe twari tumaze kubona yuko ibya buriya buyobe buzanwa kari agahembe gatoya, uko bwarije bukazana ubutegetsi, ubwo bwami twabonye ko ari ubwami bw'ubupapa bwari buriho muri kiriya gihe,
noneho bukagera ubwo abantu ho kugira ngo bubahe Imana ahubwo bakagira intekerezo zabo bose bakaziganisha kuri ubushukanyi bwari bumaze kwaduka. Abubahaga Imana twabonye yuko abubahaga Imana kandi bakayumvira bahanganye no kugerageza kwiyitirira icyubahiro cy'ijuru nk'uko Kristo yamaganye iby'umwanzi Satani nawe ufite amayeri menshi yamusabaga maze akamukangara agira ati handitswe ngo. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana tugomba kuba urugero nyarwo byo kuvuga ngo twishingikirize ku ijambo ry'Imana nk'uko Kristo nawe yabikoze arwanya Satani avuze ngo byanditswe ngo. Muri Haresi Kristo we yakoresheje amagambo tubona muri Luka igice cya 4:8 avuga ati uramye Uwiteka Imana yawe aba ariyo ukorera yonyine. Ni cya gihe nyine Satani yabaga ari kubwira Kristo ati nundamya ndaguha ubutware bwo muri iyi si, ariko Imana iravuga ati nta wundi ugomba kuramya. Aha dufite iki kintu tubonye kigaragara cy'uko habugomba kubaho iki kintu cyo kuramya, ariko mu Imana ngo tubwira ko nubwo papa bwose bwikiraga hejuru bushaka kugira ngo abantu bose bari bo bareba hangahe amaso n'ibyiringiro n'ibindi tuza kuzaza kwibara nyuma mu aho tugiye gukomeza mu kigwa. Ariko hangaha tuvuga ko ngo bari maze kwigira abayobozi, papa bwari maze kwigira ubuyobozi bw'itore bw'idini ku isi hose. Ariko noneho baravuga Imana iravuga iti ntabwo yigeze igaragaza mu ijambo ryayo ko hari umuntu yatoye ngo abe umutware mukuru w'itorero ryayo. Nizo mpamvu ngo izo nyigisho ivuga ko ubupapa bufite ububasha bwo gutegeka itorero itandukanye n'inyigisho mu byanditswe byera. Nta bubasha papa ashobora kugira ku itorero rya Kristo keretse ubwo yihaye ubwe. Hano twarangije ubushize, keretse ubwo yihaye ubwe. Kuri igicariro cya kabiri turakomeza tureba ukuntu ibyakuryo, ukuntu Satani yakomeje gutera urujijo na bandi aho kugira ngo wenda bagire ishyaka ryo gushaka gusobanukirwa, ahubwo bahitamo Satani nawe wakoresheje n'ubundi buryo kugira ngo icyari gutuma bashobora kuba basobanukirwa Satani byose arabirwanya kugira ku ruhande. Reka no turebere ukuntu byaje kugenda. Aha ngaha nuko hari ikintu ndetse n'ubu iki gikorwa abagatulika b'i Roma bakomeje kurega abaprotestani ko bayobye kandi ko bitandukanije n'itorero ry'ukuri babigambiriye. Nyamara ahubwo ibyo birego nibo bitunga urutoki, nibo bamanuye ibendera rya Kristo maze bitandukanya no kwizera abera bahawe rimwe bakazagiza iteka ryose. Uko kwizera tubibona mu gitabo cya Yuda ku murongo wa 3, kuko Yuda ku murongo wa 3 no batubwira ko twahawe kwizera kumwe, tweba abera bahawe kwizera kumwe rimwe, kandi uko kwizera akaba ariko kuzagiza iteka ryose. Hari icyo dushaka kugira ngo umuntu twatsindagira cyane, nuko nubwo abagatulika bavuga ngo abaprotestani bayobye kandi ko bitandukanije n'itorero nyakuri, kandi mu twagibonye mu bushize twabonye yuko ubwo buyobe bwinjiye mu myaka ya 300. Noneho turebe ubuprotestani bwaje mu kinyejana cya 16. Mbese ubwo noneho uharashize imyaka ingahe? Imyaka irenga 1,100. None se ubwo icyo gihe iryo torero ryari rihagaze no kureba ngo baragita ngo itorero nyakuri bahishigiye kuki, kandi ubuyobe bwari bwaramaze kwinjira muri ya myaka 300. Abo baprotestani rero iryo furgo bagombye kubatera bavuga ngo mwitandukanije no kureba ngo iki ijambo ry'Imana rivuga nicyo twagombye kurebaho. Uko kwizera abera bahawe rimwe, uko kwizera kwatanzwe kujye kera cyose
ukuri kubwizera no kurana n'ubwo kwizera ko ari kukiri icyo gihe. Dukomeje nuko turabona ko Satani yarazi neza yuko ibyanditswe byera bizashoboza abantu kumenya neza ubuhendanyi bwe no guhangana n'imbaraga ze bashikamye, ndetse iryo jambo ry'Imana niryo mukiza w'abatuye isi yandikishije ibitero yamugabyeho. Buri gitero yamugabagaho Kristo yakingaga ingabo y'ukuri guhoraho, akamubwira ati byanditswe ngo. Bibiliya y'ijambo ry'Imana niyo yari ingabo, mbese kuvuga ati dore uko byanditswe, dore uko ijambo ry'Imana rivuga. Kuko mwene tubaze kubona muri Luka, mu gitabo cya Luka umurongo wa 8, Luka 4 ku murongo wa 8, kuko tubaze kubona mwanya ibyo umwanzi yamusabaga kose gukora byose yabitsindishaga ubwenge n'ubushobozi bw'ijambo ry'Imana. Kugira ngo Satani akomeze ategeka abantu kandi aho ubasha ubupapa wihaye ubutegetsi, yagombaga kubabuza gusobanukirwa ibyanditswe byera. Bibiliya yerekana ikuzo ry'Imana kandi ikerekana abantu bapfa umwanya barimo. Nicyo gituma umwanzi yagombaga gupfukirana ukuri kwayo kuziranenge akanagukuraho. Ubwo buryo rero nibwo itorero gatolika ry'i Roma ryakurikije. Icyo bwakoze no kugira gute, kubera ko babona ko ijambo ry'Imana rishobora kuba ryazatanga umucyo, uburyo bahisemo gukoresha ni gupfukirana ukuri ku ijambo Bibiliya bakayishyira ku ruhande, uburyo abantu badashobora gusobanukirwa. Uko hashize imyaka amagana menshi gukwirakwiza Bibiliya bibujijwe. Abantu babujijwe gusoma cyangwa kuyitanga mu ngo zabo, maze abapadiri n'abepiskopi badakurikiza amahame mazima bakajya basobanura inyigisho zabo bagambiriye gushyigikira ibinyoma byabo. Nguko uko abatuye isi hafi ya bose bageze aho bemera ko papa ari umusimbura w'Imana ku isi n'ufite ububasha bwo gutegeka itorero na leta. Ubwo tubonye uko kugira ngo bajye gufata ubupapa bemere ko ari wo musimbura w'Imana ku isi kandi ko afite ububasha bwo gutegeka itorero na leta, ibyo ngibyo byari bije nyine kuri mugambi yuko Satani yakomeje kugira ngo ubupapa bwemerwe buhabura muri abategetsi. Satani yagumye gukoresha ibishuko muri ubu buryo bwose, ariko n'icyo kuko nta Bibiliya bari bafite, bari barayihisemo kwishyira itorero rya Gatolika ryari ryahisemo kuyihisha. Izindi zaratwitswe, izari zishobora kuboneka zabaga ari bo bazifiteho uburenganzira bonyine. Noneho ni ukuvuga ngo ntacyo umuntu usanzwe yari afite kuba yaheraho kugira ngo ategure kubwira ntabwo ari ukuri. Satani amaze gukuraho icyo gikoresho gitahura ibinyoma kikabishyira ahagaragara, noneho yarabonye akito ko gukora ibyo yishakiye. Byari byarahanuwe ko ubupapa buzigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko. Twabibonye muri Daniel igice cya 7 umurongo wa 25. Ibyo kandi ubupapa ntibwazuyaje guhita bubikora. Mu gushaka ubu abapagani bahindutse abakristo ingurane y'ibigirwamana basengaga, bityo no kwemera ko kuba abakristo mu magambo gusa kwabo kugashyigikirwa. Buhoro buhoro itorero ryagiye
byinjizwamo gahunda yo kuramya ibishushanyo n'ibisigazwa by'imibiri y'abatunganiye Imana bo mu gihe cya kera. Aha ngaha turi kubona ibyo bintu nabyo bigiye kwinjira byo kuramya ibishushanyo n'ibisigazwa by'abantu batunganiye Imana bo mu bihe bya kera, ariho bahera byo batagatifu. Hanyuma inama rusange y'itorero yashyizeho iteka rishimangira ubwo buryo bwo kurabya ibishushanyo. Mu kuzuza icyo gikorwa cy'agahomamunwa, itorero ry'i Roma ryahangaye gukuraho itegeko rya kabiri mu mategeko y'Imana, ariryo ribuzanya gusenga ibishushanyo, maze irya 10 barigabanyamo kabiri kugira ngo umubare w'amategeko ukomeze kuba 10. Ahantu genda muza kugira ngo muzabibone neza, iki ni ikintu nagiye guhura nacyo nagashaka gusobanurira abantu. Nabwiraga nk'abagatolika bwandi gahunda mu nzanire Bibiliya yanyu, mu nzanire n'igitabo cya Gatigisimu. Iyo gitabo cya Gatigisimu cyabo nicyo nahangaha tubusanga yuko bahise bafatira itegeko rya kabiri, rya tegeko ribuzanya gusenga ibishushanyo, noneho ryo barikuramo kuko batari bafite ko babwira abantu bati noneho dore amategeko ntabwo ari 10 ahubwo n'amategeko 9. Bahisemo gufata bafashe itegeko rya 10 barigabanyamo kabiri kugira ngo noneho umubare wuzure. Ndagira ngo namwe muri bose mufate murebe abagatolika ari nabo ubwabo cyangwa se nabo mwaba abaturanyi banyu, noneho murebe mugenzure, mufate igitabo cya Gatigisimu ya Gatolika, noneho murebe ibyerekeye n'amategeko, murebe no mufate na Bibiliya, murebe mugerageza kubihuza, murebe muri Bibiliya mu gitabo cyo Kuva igice cya 20 niho batwereka amategeko y'Imana uko ari 10. Ayo mategeko y'Imana yari uko Imana yabatanze kugira ngo atwereke icyaha dushobora gusobanukirwa n'icyaha icyo ari cyo. Ariko noneho bo kuko babonye bagiye bagize kugira bate bagiye gukora icyo cyaha cyo kujya basenga ibishushanyo, ibyo byabujijwe, baravuga bati noneho nta kuntu byashoboka koko abo twigisha ariko n'ubu tugomba kugira tugahanagura iri tegeko. Mwamwe muzagerageze murebe icyo kintu, icyo nicyo gihamya nambaye, ntabwo nimwe njya kugishakira hirya kure, ahubwo namwe muzabaze muri icyo tubajya Gatigisimu. Dore ko none byakurikiyeho nuko uwo mutima wo kwemera ko imigenzo ya gipagani ikorwa no mu itorero watumye habaho ukundi gusuzugura ubutware bw'Imana kurushijeho. Satani yakoreye mu bayoboraga itorero batari bariyeguriye Imana, maze ahindura n'itegeko rya 4, agerageza gukuraho isabato yari yarabayeho kuva kera, ariyo umunsi Imana yahaye umugisha kandi ikaweza, nk'uko tubona mu Itangiriro igice cyawo cya 2 guhera ku murongo wa 2 n'uwa 3. Maze mu cyimbo cyawo agerageza kwerereza umunsi mukuru w'abapagani bizihizagaho, bawita umunsi ukwiriye kubahwa w'izuba. Sinzi niba wabishidikanyaho ko icyo twita dimanche ari mu cyongereza tubona Sunday, ari ukuvuga ko ari umunsi ukwiriye kubahwa w'izuba, w'ikigirwamana izuba. Aha ngaha tubonye iki? Turi kubona yuko ya sabato y'Imana yari yashyizeho kugira ngo ibe ari yo kwereza umunsi Imana yatanze yo kuha icyubahiro Imana. Ahubwo noneho bagize bati bahise kuvuga bati reka ahubwo Satani ajyanye intekerezo zabo, azavuga ati byiza nuko ubwo bari abapagani byabo bakoraga, reka ari byo ngo dushyira mu mwanya, noneho bagiye kugira bati Satani agiye kubikoresha, bagiye kujya noneho basenga ikigirwamana cy'izuba. Nicyo bagiye guha agaciro. Mwumva ukuntu bube bwinjiye, kandi abenshi na n'ubu ikibazo nuko gikomeye nuko na n'ubu ngo abenshi ntabwo bazi ko icyo kintu bakiguyemo, ntabwo bazi ko icyo binyoma byabaye gutyo. Noneho dukomeje nuko ku ikubitiro uwo munsi ntiwahise uhindurwa mu buryo bugaragara.
mu myaka amagana make nyuma ya Yesu, abakristo bose bakomezaga isabato nyakuri, bitaga cyane ku kubaha Imana uko bikwiye, kandi kuko bizeraga ko amategeko yayo adahinduka, bagiraga umwete wo kwitondera ibyo yategetse. Ariko Satani yakoreye mu bakozi be akoresheje uburiganya bukomeye kugira ngo asohoze imigambi ye. Turabona neza yuko uko itegeko byaki wa mugambi wo kuvuga ngo zahindura ibihe n'amategeko, itegeko rya kabiri rimaze kurivanaho, none rya kane na none ryahabwa icyubahiro Imana no ritandukanye, rishobora gutuma dushobora gutandukanya ibigirwamana n'Imana ushobora byose. Urabona ko noneho ari byo Satani nabyo byahise ryatanga cyane, kugira ngo rero naho abantu barangamire umunsi wo ku cyumweru, uwo munsi w'ikigirwamana wa kizuba, uwo munsi wagizwe umunsi mukuru wo kwizihiza kuzuka kwa Kristo. Bawugiragaho gahunda z'amateraniro, nyamara bawufataga nk'umunsi w'ikiruhuko n'imyidagaduro, ariko isabato nayo bagakomeza kuyubahiriza nk'umunsi wera. Muri ubwo buryo ko byose bigenda buhoro buhoro, none bashitse kugira ngo habe iki, uwo munsi w'isabato nawo ubagurye kuwufata nk'umunsi wera, ariko noneho cyane umunsi w'icyumweru wo ari wo bazarushaho guha icyubahiro cyane, ubu umunsi mikuru batwitwaza ngo bari kwizihiza kuzuka kwa Kristo. Ariko none ikintu twagombye kwibaza nuko twibuke yuko ibi binyongezo tubaze kubona byinjiye mu myaka yari imyaka ya 300 muri cya kinyejana cya 4. None tukongera tukibaza tuti mbere se byari bimeze bite? Aho tuvuga mbere ubwo turavuga rya torero ry'intumwa, rigera igihe rwose igihe cyaburi bose bava mu mubiri kugera muri ya myaka y'ijana, ko aribwo Yohana wahawe ibyahishuwe ya ntumwa Yesu, aribwo nawe yari wavuye mu mubiri. Abo bose kuki nta n'umwe wari warigize yavuga ati ko uyu munsi w'icyumweru ni umunsi wo tuwizihiza ko ari umunsi wo kuzuka kwa Kristo. Aha ngaha twumve ko tumaze kubona yuko ibyo bashaka kwizihiza aho ngaho, uwo munsi w'icyumweru kufitanye isano n'iki, ufitanye icyo tuganishaho muri ibyo gusenga ikigirwamana cy'izuba. Ni ukuvuga ngo abantu bari kuva ku Mana umuremyi w'ijuru n'isi, ahubwo bagiye kugira bate, bagiye kujya kureba, bagiye kugera bagana ku kigirwamana. Igihe Satani yiteguraga gusohoza umugambi yashakaga kuzageraho, yari yarakoresheje abayahudi mbere yo kuza kwa Kristo, maze baremereza isabato bakoresheje amabwiriza akarishye cyane, bituma kuyubahiriza bihinduka umutwaro. Abantu kubahiriza isabato no bahindukira iki? Bahindukira umutwaro. Muri icyo gihe rero cya nyuma ya Kristo, ashingiye ku kuntu yari yaratumye uwo munsi ufatwa nabi, yatumye abantu bawusuzugura bakawufata nk'umunsi wishyiriweho n'Abayuda. Kandi mwanya tuvuga ko twabonye ko uwo munsi ntabwo washyizweho n'Abayuda, ahubwo twabonye ko mu itangiriro igice cyawo cya 2 umurongo wa 2 n'uwa 3 ko ari Imana ubwayo wishyiriyeho. Urumva ryari muri Edeni, abahabwaga uwo mucyo ntabwo ari Abayuda, ahubwo abahawe umucyo ni ba sogokuruza bacu ari ba Adamu na Eva. Mu gihe muri rusange abakristo bari bakomeje kubahiriza umunsi wo ku cyumweru, ari umunsi wa mbere nk'umunsi mukuru, yabateye gufata isabato bayigira umunsi wo kwiyiriza ubusa, umubabaro ndetse n'agahinda, babikoreye kwerekana urwango banga idini y'Abayuda. Mbere twe twamaze kubona ko isabato barashaka kwihora, avuga ati ntacyo ibeho, yenda ari umunsi nawe tuyireka nk'umunsi wera, ariko noneho bashatse kwishyiraho na ya mizigo byabo n'ibyo bishobora gutuma n'abantu bumva bibaremereye.
nk'uko yari yarabikoze kuri kiriya gihe cy'abayuda igihe babaga bitegura kuza kwa Kristo. Noneho aha ngaha ikindi wongeyeho baravuga ati reka noneho ubwo munsi tuwuremereze tubabwire ko ari umunsi wo kwiriza ubusa, umunsi w'umubabaro ndetse wo kugira n'agahinda bo kwitekereza n'ibyaha byabo aribyo barimo gusa, aho kugira ngo babere umunsi wo kwishima. Ndagira ngo aha ngaha mbereke ikintu nanone ngo baba bari kurwanya, ni uko umunsi w'isabato Imana nk'uko tuvuga ko ari umunsi wa karindwi, umunsi wa karindwi ni umunsi Imana ivuga ishaka ko abana bayo intekerezo zabo bazerekeza mu byo mu ijuru, batekereze ugucungurwa kwabo, batekereze uko igihe bazahura n'Imana yabo ubwo bazaba baruhutse imiruho muri iyi si. Nicyo kigwa rero tubona n'uko iminsi 6 tuba tugomba gukora, ariko cyane cyane uwo munsi wa gatandatu ukatubera uw'igitangaza cyane kuko tuba tugomba kuwiteguramo cyane tukiyeza kubera ko umunsi wa karindwi tuba tugomba tugiye guhura n'Imana yacu, tugiye guhura n'umuremyi wacu. Ibyo rero nicyo kigwa gikomeye cyane kiba kitwereka cy'isabato. Ntabwo ari byerekeye no kuvuga ngo ngiye gufata umunsi muruhuke gusa ngo nifatire umunsi Jackson wose. Oya, ntabwo ari ko Imana yahubwiye isomo rihari rikomeye ririye kutubwira ngo hari igihe nabateguriye, ariko kugira ngo kigereho hagomba kugira gute, hagomba kugira ku kintu cyo kwezwa. Umunsi wa gatandatu umunsi wo kwitegura, umunsi wo kwezwa, kuko umunsi wa karindwi tuba tugomba guhura n'Imana yacu. Uri kuvuga ngo iyo ntambara turimo muri iyi si Imana yashatse kutwitweho amasomo ihereye kuri iyo minsi y'iminsi 7 gusa, kugira ngo buri gihe cyose urumva ko ari turamutse duhuza intekerezo tukaba tuzi ko twatangiye gukora kuri uwo munsi wa mbere, tugakomeza uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu, tukumva ko tugomba kwitegura. Ni ukuvuga ngo icyo gihe dufite umunsi wo kwiyeza, byarushaho kudufasha gusabana n'Imana, ndetse ntabwo twagira dute, ntabwo twagwa muri ubuyobe, ntabwo twagwa muri umwijima. Ariko gutera umugongo ijambo ubwo buryo Imana yashatse kutwigisha nibyo bigize bite iyo byakura umwijima, ni naho reba tugejeje muri iki gihe. Dukomeze rero turebe gatoya, turebe ukuntu nanone ikindi nanone Imana ku buryo nabo ukuryo hagumye kurwanwa umucyo mu ntangiriro y'ikinyejana cya 4, umwami w'abami Constantine yashyizeho itegeko rivuga ko umunsi wo ku cyumweru ubaye umunsi mukuru ku bantu bose batuye aho ingoma y'Abaroma yategekaga. Ya nyamaswa ya 4, ingoma y'Abaroma, none ikizo n'iryo tegeko ryo kuvuga ngo umwami w'abami Constantine ashyizeho itegeko rivuga ko umunsi wo ku cyumweru ubaye umunsi mukuru ku bantu bose batuye aho ingoma y'Abaroma, ya ngoma bw'abwami bwa 4 butari gutegeka isi yose. None bose bagomba kugira bate, bagomba kwemeza ko umunsi w'icyumweru ari umunsi mukuru ku bantu bose, ku bantu bose. Uwo munsi w'izuba wubahirizwaga n'abayoboke b'abapagani, kandi ukanubahwa n'Abakristo. Bityo rero uwo mwami w'abami yari afite ingamba zo guhuriza hamwe izo mpande zari zihabanye z'ubupagani n'Ubukristo. Ubupagani n'Ubukristo byose agize ate, arabihuje, none agiye kubihuriza kuki, kuri yakubahiriza uriya munsi w'ikigirwamana cy'abakizuba. Abakristo bari bafite umunsi wo kubahiriza Imana yabo, none bagaragaje intege nkeya, bo bahisemo kwemera kugira gute, kureka ibyabo, ahubwo bagiye gufata ibyo by'ubupagani. Bisaba gutsindwa ko utari uko
ariko reka turebe ko byakurikiyeho nuko nyamara nubwo abakristo benshi bubahaga Imana bagendaga buhoro buhoro bafata umunsi wo ku cyumweru nk'ufite urugero runaka rw'ubuziranenge, bari bacyubahiriza isabato nyakuri bayifata nk'umunsi wera wa Nyagasani kandi bakawizihiza bumvira itegeko rya kane. Itegeko rya kane aho ngaho kuri bamwe ryari ritari ryavaho neza rwose, bumva ko ariko byose bakavuga bagashaka kugera no buhoro buhoro bagira bate bemera n'abakemeraga bagaha icyubahiro iki uwo munsi w'icyumweru. Ibikurikiyeho nuko ibi byose ntabwo byari kuzabura kugira ingaruka. Icyakora uwo mushukanyi ukomeye yari atarasohoza umurimo we, yiyemeje gukorakoranya abakristo ngo abiyoborere, akore mu cyegera cye ari we mwepiskopi wikuzaga yiyita uhagarariye Kristo. Satani yabinyujije mu bapagani bahindutse abakristo by'igice, abepiskopi bishakiraga ikuzo, ndetse n'abizera bo mu itorero bikundiraga ingeso z'isi. Yabashije gusoza umugambi we, yashoboye gusoza umugambi we yabifashije bari abantu bameze kuri. Uko ibihe byashyiraga ibindi, hagiye habaho inama z'itorero zikomeye zabaga ziteraniyemo abayobozi bakuru b'itorero baturutse mu mpande zose z'isi. Muri izo nama hafi ya zose bateshaga agaciro isabato yashyizweho n'Imana, maze bakarushaho kwerereza umunsi wo ku cyumweru wari dimanche. Nguko uko abantu bagezaho bubaha umunsi mukuru w'abapagani nk'aho ari umunsi washyizweho n'Imana, mu gihe isabato ivugwa muri Bibiliya yo bayitaga igisigisigi cy'idini y'Abayahudi, ndetse n'abayubahirizaga bakitwa ibivume. Bagiye kubeshya ngo noneho ugiye kuba Abayahudi, kandi twamaze kubona yuko iby'isabato iri mu itangiriro, tuyibona mu itangiriro igice cya kabiri, abo baburwaga muri umurongo wa 2 n'uwa 3, kandi abo baburwaga ibyo ngibyo nande na Adamu na Eva bakurambere bacu. Noneho bagiye kugira iy'Abayahudi, kandi iki kinyoma kimeze gitya. Igitangaje nuko nubwo hari benshi cyane nanone bagira bate bakibyemera gutyo, ariko se baba babyemera simbizi, babyemera bagiye babaza n'ubwo ubitangaho ubuhamya, bakavuga ati uri kubisoma hehe ko twabonye yuko ibi Bibiliya noneho ubwo turazifite, ibi Bibiliya niyo yonyine yagombye kudufasha gufata imyanzuro no gufata icyemezo cy'ubuzima bwacu, tukavuga tuti koko ibi ni ibinyoma, tukamenya umucyo n'ibinyoma, ibyo tugatubibona neza. Igikurikiyeho kindi nuko none nuko bimaze kugera aho ubugume kabuhariwe yari yaramaze kwishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa gisengwa, nk'uko tubona mu Rwakabiri rw'Abatesalonike umurongo wa 2 ku gice cya 2 umurongo wa 4, aho byari bigeze hariya. Uwo munyabugome twabonye, cyangwa se umugome kabuhariwe, yari amaze kwishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa se igisengwa. Yari yaratinyutse guhindura itegeko ryo mu mategeko y'Imana, ari ryo tegeko ryonyine muri yo ryerekana abantu, ariyo ryereka abantu ryeruye Imana ihora. Mu itegeko rya 4 muri soma neza, mwongere murebe mu Kuva, cyangwa se mwababona ibiva yimuka Misiri, ariko musome muri Bibiliya zisanyazo tumenye Bibiliya yera. Mu Kuva igice cyaho cya 20 ku murongo wa 8 murabona byerekeye n'igitero n'isabato. Nuko ni umunsi Imana yatanze, nkuko tuza kumaze kubasobanura umwanya wo kugira ngo twubone icyo kigo cyo ko Imana hari icyo yaduteguriye, ibyaruriya ntambara turimo duhanganyemo na Satani,
ko ahubwo hari byategura aho tuzabona ikiruhuko cy'imiruho yo muri iyi si. Ari nacyo none yongeraga kwereka abisirayeli bavana mu Egiputa bavuga ngo bibuke gucungurwa kwabo. Kuriya gucungurwa n'ibya none bihuye no ku buryo Imana izadukiza icyaha. Urumva iki kigo gikomeye nk'icyo ngicyo, ntabwo noneho twe twagombye gutera umugongo ngo twebwe tujye kubikora uko twishakiye, twaba tugurwa muhe mutego wa bya binone. Kayini nawe ubwo yari yarahawe, bari barahawe ikigo kibi cyababwiraga ko niyo bagiye gutamba igitambo agomba gutamba igitambo kiva amaraso, ariyo byashushanyaga Kristo uzaba bari igitambo cyabo, ariyo cyariho agakiza kabo gashingiye. Noneho Kayini we aravuga ati ngiye kuki nagomba gukora gutyo, kuki ntakwikorera ibindi, yizeye kwizanira iki, bashaka no kwizanira iby'abanye mu buhinzi bwe, aba ari byo ashaka gutura Imana. Ni ukuvuga ngo we yuko nibyo ni intekerezo ze, ariko ntabwo no kuvuga ngo Satani yabaga yazivangiye. Noneho buri wese agatangira kuvuga ati ngewe kuki ntakwikorera gutya, kuki ntakorera iyi. Iyo ni intambara abantu dufite na n'ubu ngubu ihoraho. Icyo tugomba kumvuga ngo kubaha Imana no kwihimbaza ni ukuvuga ngo ni ukwemera kugera mu ijambo ryayo uko Imana riguhaye. Nta bindi twagombye kurenzaho. Niba ari ibyo umuntu atarasobanukiwe ntabwo yagombye kujya kwishyiraho ibindi ngo yongere ibindi. Reka dukomeze. Itegeko rya 4 rigaragaza ko Imana ari umuremyi w'ijuru n'isi, bigatuma itandukanywa n'ibigirwamana byose. Icyatumye umunsi wa 7 wezwa ukagirwa umunsi abantu bagomba kuruhukaho ni ukugira ngo ujye ubabera urwibutso rw'umurimo wo kurema. Uwo munsi wagenewe guhora wibutsa abantu ko Imana ihoraho ariyo bakesha kubaho, kandi ko ariyo ikwiriye kubahwa no gusengwa. Satani yihatira koshya abantu ngo babe kubaha Imana no kumvira amategeko yayo. Satani ngo bari kurwanya iki? Mwe kubaha Imana, mwe kuyihimbaza. Amategeko yayo ntacyo bivuze. Ahasigaye ngo mwakwikorera twakwikorera gutya. Nicyo gituma aharanira kurwanya by'umwihariko itegeko ryerekana ko Imana ari umuremyi. Satani arajya hubutse aravuga ati itegeko rituma nanone abantu bashobora kongera gukira intekerezo zabo kuri uko gucungurwa kwabo ku muremyi wabo. Reka mbihindure noneho bagira bati ahubwo azane cya kigirwamana cyabo cy'izuba. Muri iki gihe abaprotestani bavuga ko kuba Kristo yarazutse ku munsi wa mbere ku cyumweru byatumye uwo munsi uba isabato ya Gikristo. None abaprotestani baje mu kinyejana cya 16 ko twabonye ko burewe bwinje muri myaka ya 300 nuriya umwami w'abami Constantine. Aba baprotestani bavuga kuriya baba bihereye. Mbese ntabwo ari ahubwo ari za nyigisho nyine z'icyo gihe bakomeje kujyana aho bategeze bagerageza gukosora batasobanukiwe ngo bazikosore. Abakibivuga se ubu ngubu bo ni ukuvuga ko nta mucyo wabonetse ko yari kuriya kwibeshya kumaze kuriya, kuko kwibeshya kwakosowe byashoboka bite ko abo none baba bagikomeza kubeshya abantu. Abo bakristo abo baprotestani rero nibongere nabo barebe icyo kintu bagisuzuma. Ntaho mu byanditswe intumwa mu byo zakoze ibyo torero Kristo yasize ntabwo yigize rikora kuri ngo rivuge riti ku cyumweru n'uwo munsi Kristo yazutseho none uwo munsi waye umunsi wo kwezwa. Aho tugiye bagomba kuba barabikoze igihe cyose, kuko kuva mu mwaka 30 kurenda tugera mu mwaka w'100 nta muntu umwe nimwe ikoze ibyo ngibyo, ahubwo tukabona ko bije mu myaka 300 noneho n'abaprotestani baje bakaza babikomezanya aho kugira ngo bashake guhagarara mu bashika.
nyamara ibyo bihamya biba bari gutanga kuriya nta gihamya gitangwa na Bibiliya babifitiye. Ntabwo Kristo ubwe cyangwa intumwa ze ari bo bahaye umunsi wo ku cyumweru icyo cyubahiro cyo kwitwa isabato. Kubahiriza umunsi wo ku cyumweru nk'umunsi w'isabato byazanywe n'amayoberane y'ubugome yari yaratangiye gukora no mu gihe Pawulo yari akiriho, nk'uko tubona ubwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya kabiri ku murongo wa karindwi. Ni hehe kandi ni ryari Uwiteka yemeye iyo ngingo yashyizweho y'ubupapa? Ni iyihe mpamvu ifite ireme wabona yo gushyigikira iryo hinduka Bibiliya ubwayo itemera ko ryabayeho? Nta hantu Bibiliya ihaba icyo kintu icyemeza. None tubyibajije neza koko ni iyihe mpamvu yaba ifite ireme buri wese yatanga yo kuvuga ngo yo gushyigikira ubwo buyobe nk'ubwo ngubwo? Icyo twabona ni uko mu kinyejana cya gatandatu ubutegetsi bw'abapapa bwari bwaramaze gukomera cyane. Icyicaro cyabwo cyabaga mu murwa mukuru w'ubwami bw'Abaroma, bityo abantu babwirwaga ko papa ari we muyobozi mukuru w'itorero. Ubwo bupagani bwari bwaramaze gusimburwa n'ubupapa. Ikiyoka cyari cyarahaye inyamaswa imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Ayo magambo tuyabona mu Byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 2 ngo ubwami gusora. Ubwo hatangiye imyaka 1260 y'akarengane kakozwe n'ubupapa kari karavuzwe mu buhanuzi bwa Daniyeli n'ubwo mu Byahishuwe muri Daniyeli igice cya 2 umurongo wa 25 niyo batubwira ko ngo ubwo bwami ako gahembe gatoya kari karahawe kagomba kurenganya abana abera b'Imana kabikora mu gihe n'ibihe n'igice cy'igihe. Igihe no kuvuga ngo n'umwaka, ibihe n'igice cy'igihe, bikaba nubwo tukabona umwaka imyaka ibiri, tugafata imyaka ibiri bikaba imyaka itatu, imyaka itatu n'igice. Do muri imyaka itatu n'igice nibwo ubupapa bwagombaga gutegeka. No mu Byahishuwe igice cya 13 ku murongo wa 5 kugera ku wa 7 ho iyo dusomye hariho batubwira iby'amezi 42. Ntabwo turiho tuyasoma ariko muhite mubisoma mwabisoma. Ubwo ngo amezi 42 nahuye n'iki? Ahuye n'imyaka 3 n'igice cyangwa se amezi 40 ikaba ihuye n'iminsi ingahe? Iminsi 1260. None twajya kuri rya hame ry'uko umunsi uhwanye n'umwaka nk'uko twabibonye mu kubara igice cya 14 umurongo wa 34 cyangwa se muri Ezekiyeli igice cya 4 umurongo wa 6 batubwira ko umunsi uhwanye n'umwaka, tukabona ko hari dufite imyaka 1260. Ubwo hari hatangiye mbese muri kiriya gihe ubupapa bwari bumaze gufata ubutware bukomeye, aho tubona ngo ikiyoka cyari cyarahaye inyamaswa imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Ntabwo ari n'ubutegetsi gusa ari byo kuvuga ngo byerekeye n'iby'iyobokamana gusa, ahubwo n'ubutegetsi bwo gutegeka abandi bami nabwo arabuhawe muri icyo kinyejana cya kangahe? Cya gatandatu. Iyo turebye mu buryo nyabwo twakurikiranye n'uko n'uvana icyo kigo twaragize kukibonaho niyo turegera mu ruhererekane rw'ubuhanuzi bwa Daniyeli bw'ibivugo by'imyaka 2300. N'ubwo iyo kigo ntagitanze kiragarakiye kuri arinye, aho niho twabonye yuko ndetse ikintu hari buriya none iriya taburo cyangwa se irambonera hamwe y'u1843 iriho ubuhanuzi bwa Daniyeli n'Ibyahishuwe, niyo kuri iyo mbonera hamwe noneho tuzibona neza ko iriya myaka 1260 niyo batwereka uriya mwaka 538 ko ari bwo buriya
biriya byahishuwe 13 umurongo wa 2 aho imbaraga z'ikiyoka zari zihawe ubupapa ndetse bakabaga n'ubwo buhatwari bukomeye. ubwo muri 538 wafata 538 wakongera 660 bigaba 1798. ibyo nabyo mu amateka y'umuntu yatwarayibonye twabonye ko ari bwo ubupapa bwambuwe imbaraga bwari bufite ubwo umwami w'abami Napoleon yoherezaga umujenerali we Berthier akagenda akajya i Roma agafata akabana n'ubutegetsi bwa Papa Pio wa gatandatu bakamuzana bakamufungira i Valence mu Bufaransa agapfira mu Bufaransa. ubwo no kwa ko icyo gihe nta bushobozi bundi yari bwari ubupapa bwari bugifite bwo bwarenganya abana b'Imana. ariko no mu byashije 13 bakatubwira ko iyo nyamaswa igomba yakomeretsa uruguma rwayishira ko ruzongera rugakira byo tuzongera tubirebe neza. ariko ntabwo nshaka kugana reka mureka dukomeza anga turebe ukubwo izo mbaraga ukomeze kugenda zirushaho kwiyongera. ariko mbere ko dukomeza gatoya kuri iki byerekeranye n'icyumweru ni uko tuzabona yuko nimureba mu nkoranyamagambo cyangwa se dictionnaire zanditswe mu bihe bya kera mbere mu myaka za 70 na mbere yaho, usanga izo dictionnaire zaho zizemeza neza yuko umunsi wa icyumweru cyangwa se dimanche ari umunsi wa mbere ari umunsi wa mbere. noneho umunsi samedi akaba ari umunsi wa karindwi. ariko no nimureba mu dictionnaire mashyashya y'ubu kuri iki gihe ho handitseho yuko isabato umunsi wa samedi uwo noneho bawugira wa gatandatu, ahubwo uwa karindwi ukaba uw'icyumweru dimanche bakaba bagira umunsi wa karindwi. ibyo ngibyo ntabwo ari kuvuga ko abo bandike cyangwa byabaye byo kwibeshya, ahubwo babikoze bate nk'uko ibintu byose byagiye biza babizanye buhoro buhoro. abantu ngubu noneho cyane cyane nk'urubyiruko n'abandi yenda bari basaza mu biri imbere bazagira bavuga bati ati ntureba se ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo bizibagirana uko iminsi izagenda yigira imbere, kubera ko n'undi bizaba bitanavugwa bizibagirana n'ibyibagirana. mwana abantu bita bavuga noneho bahita bemeza ko icyumweru ko ari uwo munsi wa karindwi, kugira ngo noneho bakosore iki bya bindi muri byanditswe bivuga ngo kubahiriza umunsi wa karindwi, avuga ati muri uwo munsi wa karindwi. urumva ayo mayeri y'ubugome bukora ubukorwa. iyo kintu namwe mu kirebe mushaka nka za dictionnaire za kera murebe neza murasanga ko iki kintu bagikoze babihinduye bafite impamvu zabyo. abari kubikorera abo ngabo ibyo baba bashaka kugeraho abenshi ntabwo babihishe, ntabwo bahita bitangaza, ariko bizagerwaho ndetse turagenda tubona naho mu bantu biri kugenda bigana kure ubu ngubu. abakristo bagombaga guhitamo kureka ubutungane bwabo bakemera imihango n'uburyo bwo gusenga byashyizweho n'ubupapa, cyangwa bagahitamo kuzagwa muri gereza zabaga munsi y'ubutaka, cyangwa se gutwikishwa umuriro, gushikamirwa n'imbago babashikanura, cyangwa gucibwa ibihanga. ni kwa bugome bwabo kuzakorerwa abana b'Imana, n'ubwo noneho bagiye kubashyiraho icyo kintu cy'akarengane cyo kwicwa no gukorerwa uyicwa rubozo, kugira ngo noneho babemere kuyoboka. nibwo rero hasohoye amagambo Yesu yavuze ngo ariko muzagambanirwa n'ababyeyi banyu ndetse n'abavandimwe na bene wanyu n'inshuti zanyu, bazicisha bamwe muri mwe, muzangwa na bose babahora izina ryanjye. Iyo ni amagambo ari muri Luka 21 umurongo wa 16 na 17. Urumva ko ubwo buhanuzi bwari buri gusohora, ariko ahangana nakwibutsa ko ntabwo bwari bwa mbere, ubwo twiko n'intumwa nazo zari zararenganyijwe gutyo, ndetse noneho abaje nyuma y'intumwa bararenganywe nabo cyane,
ari no cyatumaga noneho bamwe bashaka bahitamo gucisha makeya no gushaka kurushaho kumvikana ikintu bavuga ngo kigiye kuva n'ako karengane kigiye kubaha amahoro. Urumva ko yose ari imikorere ya Satani yo kugira ngo ako karengane no habemo icyo kintu cyo kushaka ngo guhana amahoro cyo kwihuza. Ariko noneho kwihuza n'iki gufata bya bupagane bakabuhuza n'ubukristo, noneho bigakora icyo bita urudubi, bigatera urujijo. Abizera bahuye n'akarengane gakaze kuruta ako bari barigeze guhura nako mbere, maze isi yose ihinduka isibaniro. Abagize itorero rya Kristo bamaze imyaka amagana menshi bihisha. Ibyo nibyo umuhanuzi yavuze ati, uwo mugore ahungira mu butayu, aho yari afite ahantu yateguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburireyo kumara iminsi 1260. Urumva ko ibintu byahishwe igice cya 12:16 biri guhura na byo twabonye mu byahishwe na 13 mu gatanu kugera kuri 7 twabonye iby'amezi 42. Rero bihura na byo twabonye bya Daniel igice cya 25 uzamara ibihe n'igice cy'igihe ariyo myaka 3 n'igice. Ubwo muna bukaba nyine betweretse yuko ngo hari imyaka 1260 umugore yarahawe yo kugira ngo nawe abe arantu yahungishirijwe ahunga ako karengane ubupapa bw'abagabo kubure kumukorera. Iyo ni amateka ko tuzabibona neza, tuzabisubiramo kuko ndumva tuzagerageza gutsindagira. Reka twihute turebe ko byakomeje. Nanone kujya ku butegetsi bw'itorero ry'i Roma kwabaye intangiriro y'ibihe by'umwijima. Uko ububasha bw'iryo torero bwiyongeraga, niko n'umwijima warushagaho kubudika. Abantu bateshejwe kwizera Kristo we rufatiro nyakuri, basigara bizera Papa w'i Roma. Mu cyimbo cyo kwiringira umwana w'Imana ngo ababarira ibyaha abahega n'agakiza k'iteka ryose, biringiraga Papa n'abepiskopi ndetse n'abapadiri ba Papa yashyizeho ngo bamuhagararire. Intekerezo z'abantu aho kugira ngo bazishyire ku mucunguzi wa wundi Adamu nawe yifuzaga kuzabona, uwo mucunguzi noneho ahubwo byose bagize bate, bahisemo kubiha agaciro gake, ahubwo no bagize berekeje intekerezo z'abantu kuri Papa w'i Roma. Abo ngabo bakorana nabo abakabazo bose bakiringira Papa, abepiskopi ndetse n'abapadiri, abo ngabo bahizwe n'abapapa. Mbese ubwo ntabwo ariko bikiri, tubyibazo kandi tuyeza kubishakira n'igisubizo. Bigishijwe ko Papa ari we muhuza wabo n'Imana uri ku isi, kandi ko ntawari gushobora kwegera Imana atamunyuzeho, kandi nanone ko Papa yari kumwe nabo ari mu cyimbo cy'Imana. Bityo ibyo bikaba byaravugaga ko agomba kumvirwa. Kudakurikiza amategeko ya Papa byabaga ari impamvu yo gutuma ababikoze bahabwa igihano gikomeye kibabaza imibiri n'intekerezo yabo. Batabo icyo kinyoma kigiye kuvuga ngo twamaze kubona ko umurungu ubutegetsi yihaga, yumva ko ari gusimbura umwana w'Imana, gusimbura Imana kuri iyi si, ndetse bakabuhagarara n'itorero ryose ku isi hose. Noneho yongeyeho n'ikigero cyo kuvuga ngo niwe ugiye kuba umuhuza w'Imana n'abantu. Twibuke wa murimo Kristo yago ari udukora, ari gukora umurimo, wari ufite ubwo bushobozi bwo gukora umurimo, kubera ko ndetse noneho we yatanze igitambo cy'amaraso ye, bya bindi nanone byari byarigishijwe Adamu,
yuko umucunguzi azamena amaraso kugira ngo abe igitambo cy'impongano y'ibyaha. Ariko noneho hari undi uje noneho aravuze ati ngewe nshobora kuba nari ninjye ugomba ushobora gukora umurimo wo kubahuza n'Imana. mwumva uburemere, ndagira ngo twumve ubwo buremere byerekeye n'agakiza kacu uko kameze, uko byaba bimeze. Ku bw'ibyo abantu bateshejwe kurangamira Imana, barangamira abantu babibeshya, abantu bibeshya bayoba kandi b'abagome. Kandi si ibyo gusa, ahubwo ikirenzeho barangamira umutware w'umwijima wabakoreragamo icyaha cyiyoberanije mu mwambaro w'ubutungane. Ibintu birakomeye. Umutware w'umwijima, Satani nyine, noneho wa wundi wari waratse wasabaga ko bagumye kumuramya, noneho abantu bari kumuramya ahubwo mu bundi buryo, akoresheje abo bantu b'abakozi be. Noneho abantu ahubwo noneho bagiye kugira ate, bagiye kuramya umutware w'umwijima, Satani niba bari kumuramya mu bundi buryo. Ariko ntabwo nk'ubwo abenshi bari kugeza n'ubu basa nk'aho bagiriwe mu kintu cy'ubuyobe, ntabwo bari kubibona neza. Iyo ibyanditswe rero byera bikuweho, maze umuntu akerekana ko ari we uri hejuru ya byose, icyo dusigara tubona gusa ni uburiganya, ibinyoma ndetse no guhenebera mu bibi. Uko kwimika amategeko n'imihango byashyizweho n'abantu byagaragaje kononekara kuzanwa no kwirengagiza amategeko y'Imana. Ibi kintu cy'imihango twibuka amagambo none tubona muri Mariko igice cya 7:7, kubera imihango abantu bazanye, abo Kristo yabaga kubwira abafarisayo, avuga ati kubera ibyo mihango bazanye ntabwo byari kuba byatuma amasengesho yabo yagira ate, yakwakirwa. Rero nangano tubaze kubona ko ngo ubu ngubu noneho iby'ibyanditswe byera byose arabisuzugura, bize ku ruhande no yizana iby'imihango ye, ndetse noneho ajyanye intekerezo z'abantu zose aziyerekejeho. Aranyuraho yongera kirekire kuvuga ngo ninjye ushobora kubavuganira imbere y'Imana. Mwumve ubwo buryo uko bungana. Iyo minsi cyari igihe cy'akaga ku itorero rya Kristo. Nta gushidikanya abantu bashikamye mu kuri batadohoka bari bakeya cyane. Nubwo ukuri kutigeze kubura abaguhamya, hari ibihe wasangaga ikinyoma n'imigenzo ya gipagani bisa n'ibigiye kunesha byimazeyo, ndetse no gusenga Imana mu buryo nyakuri bigasa n'ibizageraho bigasibangana ku isi hose. Ubutumwa bwiza bwari bwaribagiranye, nyamara imihango y'idini yo yakomezaga kwiyongera, maze abantu basigara bavunwa n'ibintu bikomeye basabwaga gukora. Barabona ko yari data ahantu harakomeye, ibinyoma byabaye byinshi, kugera ubwo noneho rwose wa mwijima urabuditse, bigeze ubwo noneho umuntu ari kubona neza yuko ubwo ukuri gushobora kuba kwasibanganye ku buryo ko kwasibanganye ko Satani, ko umwijima uko ugiye gusimbura ukwizera kose, ku buryo umuntu abona ko ikinyoma koko niyo migenzo ya gipagani byarangije yahe byose. Hari niho tubatora ko ngo niyo umwijima wabuditse ko mu buryo bugaragara. Ubutumwa rero bariko bwiza ntabwo bwibagiranye burundu, habone hari akiri bakeya n'ubundi bagihagaze muri uku kuri, nk'uko tuza kuza kubibona mu gice cya 3. Ntabwo rero bigishijwe gusa gutega amakiriro
kuri papa bamufata nk'umuhuza wabo n'Imana, ahubwo bigishijwe no kwiringira ko ibikorwa byabo ari byo biba impongano y'ibyaha byabo. Ntabwo noneho bagiye kubwirwa gusa ko ngo papa ari babera umuhuza, ahubwo bagomba kugira n'ibintu bakora kugira ngo bashobore kwemerwa n'Imana. Mwumve ubwo bucakara baguyemo. Ariko noneho icyo batubwira ngo nuko bakoraga noneho ingendo ndende bajya ahantu bitaga ahaziranenge, gukora ibikorwa byo kubabaza imibiri yabo bihora ibyaha bakoze, kuramya inzibutso z'abapfuye bitaga abaziranenge, kubaka insengero, kubaka inzibutso z'abo bitaga abaziranenge, kubaka aho batambira ibitambo, gutanga amafaranga menshi mu itorero. Ibyo bikorwa byose ndetse n'ibindi bisa nk'ibyo nibyo abantu bahatirwaga gukora kugira ngo bahoshe umujinya w'Imana, cyangwa kugira ngo Imana ikunde ibagirire neza, nk'aho Imana imeze nk'abantu ikaba irakazwa n'ubusa, cyangwa igahoshwa n'amaturo umuntu yituye n'imirimo akoze ababaza umubiri we, kugira ngo yerekane ko ababajwe n'icyaha cye. Abenshi bo kuri ikibazo na n'ubu njya numva ko ahubwo na n'ubu hari benshi bakora ibintu nk'ibyo, ngo bakafata bakikora n'amabuye bakazamuka imisozi bakagira bate ngo bakubaka ngo kugira ngo uko bagaragara bereka Imana ko bababaye, ko babajwe n'ibyaha byabo. Aho rero n'uburyo uko byabara kose, uko bakwibabaza kose, ibyo ntabwo byabashobora kubacungura. Ibyo bakora byose n'umwete wabo wose, ndetse bakagira agahinda gasaze, ndetse bakarira ngo n'amarira adashira, ibyo byose ntabwo byagira bate, ntabwo bishobora kubakuraho icyaha. Murumva rero icyo kintu bari bamaze kuyigisha mbi nk'iyo ngiyo yari igiye kuzatuma abantu ahubwo bazagwa agacuho ngo bari gushaka ikintu cyabakiza, ariko ntabwo Imana yo yabateguriye inzira nziza yo kuvuga ati dore inzira y'agakiza ngiye, kwizera Kristo nk'umucunguzi wacu, akatumeneye amaraso, noneho akaba ari kutuyara mu nzira yo kutweza, ubwo twageranye isano nawe. Ibyanditswe byera, ijambo rye rikarushaho kugenda rishobora intekerezo zacu, tukarushaho kugira ibikorwa bizima, noneho tukarushaho kugera mu nzira ikwiriye. Ngicyo ikintu noneho baravuga ati ndi umuhuza wanyu n'Imana, ariko dore noneho n'ibintu mugomba kujya mukora. Noneho ikibazo kiri kuvuga ngo bajye batanga amafaranga, mbese amafaranga bayahangana, mwumve ubwo buriganya. Ariko na n'ubu kandi ikibabaje nuko na n'ubwo buriganya bukiriho, ndetse na buri kurushaho kugenda bafata indi ntera, ariko ntabwo abantu kugeza bari kubibona. Mbese umwijima koko ni iki kitagaragara? Dufate ijambo ry'Imana nibi kandi n'ibi binyoma turi kubona, ababimaze kubibona cyangwa bamaze kubyumva, ni bere inyunganizi mugenzi ahubwo umubwire uti nyawe reka tuburyo ko hari ibintu twakurikiraga tutari tuzi ko ari ibinyoma. Noneho muhindukire mufate inzira y'ukuri, kuko hari inzira ebyiri zonyine gusa, inzira Kristo ayoboyemo abantu, hari n'indi Satani ayoboye. Ni ukugira umuntu wese asuzuma rero ahantu ahagaze. Ibindi tuzakomeza ku gice cya gatatu. Ku gice cya gatatu tuzaje turebe noneho ubwo amategeko y'Imana. Twabonye ko itegeko rya kabiri ryavanyweho, noneho irya 10 rigabanyamo kabiri kugira ngo amategeko yuzure 10. Irya kane ryo noneho barisimbuje iki? Iryo itegeko rya kane ryatuyoboraga ku muremyi wacu, noneho barisimbuje iry'icyumweru, umunsi wizihiza ikigirwamana cy'izuba. Aho kugira ngo twizihize Imana yacu, umuremyi wacu, ariho dushyira intekerezo zacu, no bagize Satani yagize ati arabakoresha, no baravuze bati ikigirwamana cy'izuba, ahubwo aricyo noneho aricyo tuha umunsi duha icyubahiro. Murebe bene data ubwo buryo ukuntu bumeze, kandi mutekereze kuntu ikigwa Imana iri kuduha ngo n'icyo ishaka kutubwira, kandi mwumve no ko hari intambara ikomeye.
ibindi tuzabikomeza nanone mu kindi gice cya gatatu tuzatangira. Mureke dushimire Imana kuri aka kanya duhaye, no tuzakomeze kuri iki cyiciro cya gatatu. Turagushima Data kubw'impuhwe n'urukundo kitugirira, kandi turagushimira uyu mucyo urushaho kutwereka, urushaho kudusobanurira imitego Satani yagiye atega ku mwami, ukaba ushaka ko tutagumya kurorongotana, ahubwo tukagaruka mu nzira, tukashobora gusobanukirwa n'inzira y'agakiza. Nizo tugusaba Data kugira ngo udufashe tugumye kubona imitego yose, kandi dutere n'ishyaka ryo kuburira na bagenzi bacu, maze natwe kandi dufate imyanzuro koko dushikame, dukataze, tugane mu bwami bwawe bw'ijuru. Turagusaba mutwongerere ibindi bidukwiriye, mwami, babona byatugirira umumaro, mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero iki gice tukirangirije aha ngaha, turazakomeza nanone, turakomeza ikindi igice cya gatatu nyuma aricyo kirangiza, tureba uko byakomeje, uburyo bw'ukuntu bwakomeje, ukuntu umwijima wakomeje kubudika, kugira ngo dushobore gusobanukirwa aho duhagaze ubu ngubu. Nuko rero Imana y'ubuntu igumye kubagira neza, mugumye kandi mugire iryo shyaka ryo gushaka gusobanukirwa, nanjye ibyo mbasabira kandi nanjye mbisabira, ubwo nawe mu mwanya